zaga yuko wenda imatch dushora kuyitsinda ariko ntituyitsinze ariko nanone match utatsinze nta nimpamvu yo kuyitsindwa buri ukipiza yapanze byayo ntekereza ko napena yari nyota mu 3 ariko ntekereza yuko twameritaga mu 3 yego twadufite imvune nyinshi nibo bonye linye defensive yacu yose yarabakinyi batari basanzwe bakina ariko na Ferest Ferest umwana witwa uyu muhungu wa Mugabe Robert watishyiraga numero 3 ushobora kuba utafite nibiro bigeze kuri 50 washoboye gufata umburenga akamugira uruhinja mu kwahakwa ntekereza ko Mugabe antuka abantu bamwubahe ni umukinnyi uri tactically fit niko nabitekereza yego turababaye ariko ntabwo twe gusa tubabaye kuko ntekereza ko iyo match ari kuri gutsindwa n'umwe muri twebwe burya kunganya ntabwo ari byo twadutegeje muri no match twe twumvaga turi motivated gutsinda no match but that's how it is we thank god for one point we got ni ntsindwa match ariko ntabwo ntsindwa match meza mi ko uburyo dutekereza uyu munsi wa none butandukanye n'imyaka twarimo imbere twarabakinyi bashaka kumva premier division kimeze uyu munsi turi equipe ishaka guhatana no guhindura amateka irimo uyu munsi wane twa dufite ikintu kimeze nka kashe baduteye ku mutwe y'abanyamakuru byo kuvuga ngo gasogi na peri ni urucabana ndashaka mbwira abantu ko tubabajwe no kubatunganyije icyo ni kimwe byari kuba byiza ko dutsindwa kushuko twari kunganya turi mu bantu bakwiriye kwishimira kunganya ibyo tuberekere Kiyovu Kiyovu ni ikipe ikora konseri yanganyije igaserebura ikavuza fanfare bakajya kunywa ibyayi mu marange ndo twebwe turi ikipe ifite mentality itandukanye n'ayo makipe yose twari dufite injyarizi nyinshi uyu munsi twari dufite umukinnyi nka okay uyu mukinnyi wakinaga w'umukameruni witwa Ngono ndanamushimira cyane yakinnye afite ligama kuwaze zacitse ariko yavugaga ati nta mpamvu yo guterana ikipe yanjye kuko abakinnyi benshi bafite imvune uyu munsi umukinnyi nka Bugingo Hakim yari afite amakarita 3 uyu munsi wa none abakinnyi nka Gayeri yakinnye arwaye igifu kirenze cy'abantu bakinana ndashimira aba bahungu banjye ibyo bakoze bitewe no kwihangana bikagaragaza ko ari abagabo niba ufata umukinnyi utarakinana na rimwe muri shampiyona y'u Rwanda nk'uyu mwana wakinaga 3 Mugabe Robert ntekereza ko ari umuhungu muto w'ibiro bito bishoboka muri no shampiyona ariko ushimishije abakunzi ba Ruhago mwamubonye ariko mwabonye uburyo yafashe umurenga agashyira mu kwa kamera nk'ujya gushopinga sha Mugabe antuka yatumye nishimye ibintu byatuzahaje turababajwe yuko tudatuye insinzi muzemuramira wadufashije kuba nka ekipe wadusuye ku gasozi ka gasogi ahafite aho yari afite ibikorwa ariko biracyahari kameme muzemuramira nubwo avuye mu buzima ariko ntabwo avuye muri twe sasaruma parla ibikorwa yakoze twe turabyuba nk'umusportif ahinduye ubuzima kwa yaraje yakunda kureba imyitozo y'abana icyo gihe nirangi wari umutoza wa gasogi for your information ariko umunsi umwe yantumye umuntu witwa Shukuru amuha bare ebyiri ibyo bintu byahinduye ubuzima bwanjye bihinduka ukuntu ntekereza muzemuramira ejo ikimbabaje nuko muzemuramira apfuye tutamusuye aribwo twaganiraga hano na muzehe haji tuvuga tuti mureke dusure muzemuramira anyway ntacyo nabivugaho cyane.